Ndabasuhuje, mbahaye ikaze mwese mukomeje gukina ibiganiro bya Ange TV Show. Komeza ukore subscribe, twereke urukundo aho uherereye hose. Hanyuma n'ibisanzwe ni Ange nk'ibisanzwe, nk'uko muri kubona kuri screen zanyu. Uyu mugabo bamwita Zakariya, ariko yamenyekanye ku izina rya Bishop Gafaranga. Uyu mugabo rero ari mu maboko ataraye. Aho tuvugana, ku munsi w'ejo nibwo yatawe muri yombi na RIB, ubwo akekwaho icyaha cyo guhoza ku nkeke umugore babana, Annette Murava. Uyu mugabo rero ngo yahozaga ku nkeke umudamu we Annette Murava. Amakuru agera hanze ni uko uyu mugabo yajyaga akubita umugore we, akamuheza ku nkeke, hafi no kumwica, akamubwira amagambo atari meza, akamukubita, akamubwira yuko umunsi we utaragera, umunsi we nugera n'ubundi ko ari we uzamwiyicira. Uyu mugabo n'uyu mugore Gafaranga, ndavuga Gafaranga ndetse na Annette, nta myaka 2, imyaka 2 yari ishize babanye, kuko bimariye ku itariki 11 z'ukwezi kwa kabiri 2023. Ni ukuvuga ko imyaka 2 ishize. Aba bombi rero bakaba bafitanye umwana w'umuhungu mutoya, wari ukiri mutoya cyane. Abo bombi bakoze ubukwe 2023. Ubukwe bwabo ni ubukwe bwagizwe ibanga, dore ko bwitabiriwe n'abantu bari bafite invitation gusa. Byari ikibazo cyane. Ni n'ubukwe bwagiye buteza impagarara mu bantu, bamwe bagashwana, ugasanga ni ubukwe bwagiye butavugwaho rumwe n'abantu bamwe na bamwe, ndetse ugasanga umukobwa Annette bari kumubwira ati: "Kuki ushatse Gafaranga? Kuki ushatse umugabo irindi Imana ari kuza?" Ni ubukwe bwagiye butanga commentaires zigiye zitandukanye, ugasanga bari kujudginga Gafaranga ko ataye umugore wa mbere, ariko Gafaranga nawe aza kugira icyo abivuga, avuga ko iyo byanze ibya mbere utryinga n'ibya kabiri. Ibyo byagiye bitanga icyizere cy'uko urugo rwa kabiri rwo ruzagenda neza, ariko amakuru ari hanze, agera hanze, avuga ko nyuma y'uko aba bombi ari Annette na Gafaranga, nyuma y'uko babana, ahubwo ibintu byakomeje kuba bibi. Nyuma y'amezi 6 babana, ibintu byakomeje kuba bibi, kuko dore ko uyu Annette yajyaga akubitwa, akabwirwa amagambo atari meza, agahuzwa ku nkeke n'uyu mugabo Gafaranga, nyamara bitandukanye n'ibyo yazaga kwerekana kuri social media. Kuri social media yarazaga agatanga ibitekerezo bye, wenda bitewe n'ibyo biganiro yajyaga atanga ku binyamakuru bigiye bitandukanye, ndetse aho wagenda ubona ukabona muri commentaire bari kugenda bavuga ati: "Uyu mugabo azi ubwenge." Ariko mu by'ukuri uko yabaga agaragara kuri kamera siko yageraga mu rugo, kuko ngo yageraga mu rugo akaba inyamaswa. Amakuru agera hanze ni uko n'ibiganiro byajyaga bikorwa hagati y'aba bombi, yaba ibyatambukaga kuri channel yabo, kuko bari bafite YouTube channel yabo, ndetse ibyatambukaga ku bindi binyamakuru, bivuga ko uyu mu Annette yategekagwa n'umugabo we ko agomba gupretendinga, akerekana ko bishimye nta kibazo, kandi ntago babaga bishimye. Rero inkuru cyangwa se amakuru dukeshwa na Muranga Thierry, umuvugizi wa RIB, yaje kwemezwa koko ko uyu mugabo ari mu maboko ataraye. Nyuma yo gutoteza umugore we, umugore we yafashe umwanzuro wo kujya kumurega kwa mudugudu mu murenge wa Mayange, aho batuye mu Bugesera. Hanyuma rero uyu mudamu Annette Murava yamenyekanye mu ndirimbo zigiye zitandukanye ziramya Imana, aho uyu mudamu yasohoye indirimbo ye ya mbere yitwa "Niho Nyiri" mu mwaka wa 2022, dore ko ino ndirimbo yaje gukundwa cyane n'abatari bakeya. Hanyuma akurikizwaho indirimbo yitwa "Ndakwibutse". Nyuma aza gukorana indirimbo n'umugabo we Gafaranga yitwa "Umuriro". Nyuma aza kuza gukurikizaho indi yitwa "Naje Kugushima". Uyu mudamu rero yari asanzwe yari akunzwe cyane mu ruhando rwo kuramya no guhimbaza, akorana n'abasitari bagiye batandukanye, aririmba, backinga. Hari igitaramo ngira ngo yigeze kubackingira Israel Mbonyi muri Arena. Ubwo urumva ko ni umudamu ufite ijwi ryiza rikunzwe n'abatari bake cyane. Annette Murava rero akaba yari umudamu wa kabiri nyuma y'uko Gafaranga. Akoze divorce n'umudamu we wa mbere banabyaranye abana, bakaza gutandukana, nyuma akaza kuza kubana na Annette Murava, dore ko byateye n'imvururu mu muryango wa Annette cyane, aho batari bashyigikiye ko ashaka uyu mugabo wigeze kurwubakaho cyane, ariko Annette ababera ibamba, ajya aho ashaka. Ngaho nguko amakuru ya Annette Murava ndetse na Gafaranga ari hanze aha ngaha. Reka dukomeze dutegereze, turaza kuza kubabwira. Mukomeze mukore subscribe kuri Ange TV Show. Bye.